nibyo kutakuvamo azaguhora mu mutima azamora mu mutima muri njyewe kabisa aho yageze ngo nibya bindi byo kuvamo umuntu akavuga ibyo yakubwiye yavuyemo mane wamene mu bibanga ndirimo akore sister ko nubwo agiye ashatse umugabo ariko atazakuvamo umutima oya nje nayikoze mu buryo bw'uko ndagukunda cyane niyo byagira gute ndiwamva umugabo uri kubimubwira nabakoreye love song watayemo bofu mbere cyane n'umuntu usaba yarigaragaje umuntu se arwaye ko nubundi mu mubiri haba mamarukoro hakabaho nka nk'ukuntu umuntu ashobora kugarura sida iri mu gifu n'uwo akayigarura inuka nka rukoro uziko hari n'abantu binukira mu kanwa akayihuha muri kiriya kiboro ntabwo baba binukira banukira abandi oya ni akantu iyo terimo ivuze ni akantu bifitiye ko kuntu bifitiye ako kabazo uriho kandi ikibi cyako njye niyo ngiye kukavuga bro nkavuga nitonze iyo uzi impamvu nuko most of the people was it batabizi ushobora kuba mpagaze gutya ndi kuvuga aya magambo nanjye ako kabazo ngafite ubungubu rwose twaraguhesha niko by the way yeah it's true ni nayo mpamvu abantu benshi bakubwira kugira utere imbere urumva rogan ukeneye inshuti ariko ukeneye n'abanzi kuko abanzi bazakubwira ibintu inshuti zawe zatinye kukubwira mese rogan hari umuntu wari wakubwira ikintu mani inshuti yawe zatinye kukubwira ugomba gukosora nk'umwanzi wanjye buriya abaheta badakora reka tukumufata nk'umwanzi wabimbwiye ntabwo nari nzi ko ari umwanzi wanjye nari nzi ko ari inshuti yanjye akubwira ariko abimbwira njye nahise mufata nk'umwanzi yakubwiye guhindura iki nari ndi muri studio ndi ku recordinga mfata aga snap karimo iyo ndirimbo yari iri so emotion cyane ni mu bihe bishize by'icyunamo ntumberike ahita avuga ngo sohora indirimbo va muri ibyo bintu ngo by'icyunamo kandi karakaririmbo k'urukundo ndi kwikora ngo tuvane muri ibyo bintu by'icyunamo ngo sohora indirimbo wanareka ibyo bintu ni umuji wanjye twe tumaze igihe tutahuza ariko nahise mubwira ati bro mu buzima bwawe rwose ikintu cyitwa umuziki wanjye ujye ukirebera ku ruhande y'ibindi bintu byose bamwita Logan Joe fresh one brother umeze neza ariko ukakubwire mbona Logan nawe yaba umwami wa Kigali tuzi ko dufite umwami w'amajyepfo David twajya n'umwami w'ikigali n'umwami w'ikigali uzi umuntu ujya ukambwa umuntu wari umwambika ni DJ Philpit kubera iki se kubera iki se ari njye wari umwambika nonese amajyepfo ko nzi ko ari ibintu by'abakobwa ubwo Kigali ni iby'abake ni abahungu weya babu fasiti burenda araza nyuma kubera ko babu urabizi ko Davisi ni umwami w'abana yego niyo mpamvu amajyepfo ari ibintu noneho Kigali rero kubera kuyibamo bisaba imitwe myinshi ufite mindiseti niyo mpamvu ari umurwa ugomba guhagararirwa n'umuntu ufite mindiseti akaba ariyo mpamvu ugomba kumwambika iryo kamba ni wowe duhagarariye njyewe mfite mindiseti cyangwa uyiyobora niba ufite mindiseti kuko nimba murusha mindiseti ninjye urayiyobora none se ndajya kwambika umwami wanjye wagize ngo perezida w'igihugu ntazarahizwa n'umuntu agiye kubera perezida ariko ntabwo azaba ari perezida nawe nonese niba akugize wowe perezida wungize uri kuvuga ko ari njye ufite mindiseti iri hejuru nabivuze navuze ko ariwe duhagaranye niwe uhagaze twe turicaye oke banza nsubize kwanze ikibazo nababajije umwami w'amajyepfo ko ari mu bakobwa hepfo iyo umwami w'ikigali nabisobanuye mubwira ko kubera kuba ikigali bisaba mu mutwe guteka imitwe n'ibigiye bitandukanye oya arabeshye abateka imitwe benshi bari mageragere nonese ni mageragere muri karongi mageragere muri gereza ni igihugu mageragere nta nubwo ari mu rwanda icyo gihugu kiba muri kigali ni igihugu kwacyo mageragere ariko Rogan njyewe niba ari ibintu bya smartness urumva no gukora akazi neza kawe iryo kamba ntari guhaye respect kigali kabisa yifate urayidizorvinga Brenda wewe wabivugiye iki wewe wabivugiye iki by the way urebye ni impamvu nk'izo bakubwiye ariko ukamubwira akandi kantu kiyongereye Logan na ba Kini Kshot nibo bantu nyine nakundaga indirimbo zabo ndazikunda nyine zirimo nsubiza ukuntu byagenze oya ndacyazikunda pe kubera ko nyine mba numva iyo ndi kuzumva hari akantu gacinjinze cyane numva hari akantu gacinjinze kandi generation nshyashya mwebwe nimwe mugiye kuyobora igihugu you're right bintu uvuga nibyo umuntu uri guhitinga mu bantu nka ba Brenda ni iki na mukanya muri Gen Z abahagaze neza cyane abahagaze neza kabisa
Sibyo nimeze neza babu ni fresh sana nizere yuko utari bunteze abantu zabawe ngo banyice hano hasi ni ngo ndi bikore roga rasa neza first of all kabisa rasa neza muri white hejuru linete ya black rasa neza kabisa thank you thank you nimeta nyinshi ku ntoki harya ngo ndabyire batagira ngo ndabitagira ngo nambaye shanu nebye nkiza sadaki bituke harya nkiza sadaki bituke sadat bituke one riderman wabivuze ako riderman ya ntengushye fo yatanze ubuhamya ngiye na buceceka to be honest wenda ni ikiganiro turi kuganira nabo tukuvanye nabyumvishe baba ari kubivuga jamugo Sha bro ari wowe wabuvuga cyangwa wabuceceka Birabira burabiceceka kuko I think you can because akiri muto kandi yarakize Ugomba kwinumirasha Kwimenyerize kabisa nk'umusaza kuko man that is really bad bro let me tell you Niba hari ikintu njyewe urumva sinywa inzoga ariko hari giye bizancika wenda nkazinkwaho urumva wenda nka police kamfata ntwaye that would be one of the worst days mu buzima bwanje impamvu mbivugana nubwo ari nuko ari bya danje ko bashobora no kugufata wanywe kamwe cyangwa tubiri kandi utasi ahubwo kuko ari bya danje abanyarwanda nanye ndimo dukomeza ibintu tukabikuririza the moment asots tangazo bivuga ngo bafashe Philpeter twaye yasinze uzaje mbona kuri TV ubone ziri kunkoresha undebe kuri stage ubone ziri kunkoresha unde buri umusaza ikintu bivugiye na ubuhamya yaduhaye kugira ngo azabudukure mu mutwe zabigoranye ariko akoze ikindi kintu babu uziko ibintu waruvuze byo kugufata ngo wasomyeho umuntu watanga wize nawe bashobora kumumisha mu bakabona afite niko numva nta gihamya mbifitiye na energy drinks na coffee ariko ngiye ikintu kimwe n'abasabye n'umuvugizi wa police hano kunsobanurira ntigikunde n'abajisi alcohol mu mwuka kandi muri kuvuga iri mu maraso ubuhumekero na maraso narabishatse numva nago ndi kubyumva neza siyanse yabaye umuntu se arwaye ko nubundi mu mubiri habamo amarukoro hakabaho nka nk'ukuntu umuntu ashobora kugarura CD iri mu gifu no akayigarura inuka nka rukoro uzi ko hari n'abantu binukira mu kanwa akayihuha muri kiriya kiboro ntabwo babinukira banukira abandi oya na akantu iyo terimi ivuze ni akantu bifitiye ko kuntu bifitiye ako kabazo uriho kandi ikibi cyako njye niyo ngiye kukavuga bro nkavuga nitonze iyo uzi impamvu nuko most of the people who has it batabizi ushobora kuba mpagaze gutya ndi kuvuga aya magambo nanjye ako kabazo ngafite ubungubu rwose twaraguhesha niko by the way yeah it's true ni nayo mpamvu abantu benshi bakubwira kugira utere imbere urumva Logan ukeneye inshuti ariko ukeneye n'abanzi kuko abanzi bazakubwira ibintu inshuti zawe zatinye kukubwira nese Logan umuntu wari wakubwira ikintu mani inshuti yawe zatinye kukubwira ugomba gukosora nk'umwanzi wanjye wabimbwiye ntabwo nari nzi ko ari umwanzi wanjye nari nzi ko ari inshuti yanjye ariko abimbwira njye nahise mufata nk'umwanzi yakubwiye guhindura iki nari ndi muri studio ndi kurikodinga mfata agasnap karimo iyo ndirimbo yari iri so emotion cyane ni mu bihe bishize by'icyunamo nubwo ari kera ahita avuga ngo sohora indirimbo va muri ibyo bintu ngo by'icyunamo kandi karakaririmbo k'urukundo ndi kwikora ngo tuvane muri ibyo bintu by'icyunamo ngo sohora indirimbo wanareka ibyo bintu ni umuji wanjye twe tumaze igihe tutahuza ariko nahise mubwira ati bro mu buzima bwawe rwose ikintu cyitwa umuziki wanjye ujye ukirebera ku ruhande n'ibindi bintu byose ariko nyuma I realized yuko nyine mushuti wawe ntabyo yakubwira kandi nawe yabifeelings niyo mpamvu wahise umugira nk'umwanzi ese mufata nk'umwanzi ako uzamugumisha hafi bro ndamusheringa n'akalinki mba namutayemo ngo namugishyira kure hari umwe mu bagabo b'abanyabwenge niba ari na Socrate yaravuze ngo umuhanga akoresha abanzi be Socrate umuhanga akoresha abanzi be bro buriya nukajya ubona ngiye ndi guciringa na Brenda uri kumva
Gugire ngo tumeranye neza. Ikintu aho gihari. Nyine dushobora kuba tunameranye neza, urumva bro, that's a mean ko tutameranye neza. Dushobora kuba tunameranye neza ako gucira ingasi igihamya cy'uko tumeranye neza. Cyane, cyane kabisa. Yego. Rogan John. Umutima w'abantu ibyo bintu dutemo urumva. Temo kabisa. Ati ndabatamo ntari bibutayemo. Nari nahise mwemeza. Abona, umwanya wo kuntamo. Yeah. Reality nayo wagakwiye kuyumva ukinumirasha. Ariko natunasoza iyo tumaze tunasoza iyo icyo kintu twavuze kuri Riderman. Kubera iki mutekereza yuko agomba kubiceceka kandi ari testimony yagahaye n'abandi bana batoya bakumva yuko ibyo yagezeho ari ukubera yuko yasazibukira ibyo nyo ratangiye. Nge navuze impamvu yanjye wenda ndaza kongeraho n'indi ako nabandi rakamubwira. Ashobora no kubivuga bitewe n'ukuntu inspiring abenshi akaba ari n'umupeti uvuga ati nanjye rero mi test ariko sinza bikomeza. So it's not good on the other side. Bro, nanyiza bigisumize. Komeza yobo y'Kigali man, you have a smart mind. So I think you go. Where when the niba yarabivuza ashaka gukura nk'ikintu cyari kiri ku mutima. Yeah. Maybe ariko nubwo nubwo ari kubivuga nago byari kuva publicly. Ni ibintu biri strong. Riderman rega twese yaratureze. Man, even my role model has tested it. Ni kumupeti yavuga. Na role model wanjye aragitestinze man, ngiye ndinde. Nje nacyo naba. Kandi ari successful. Cyane. Muri kubishyira muri akadere umuvugizi wa Ribu yavuze ati ukabona nk'umuntu w'umudamu w'umumaraje kuri YouTube ngo najye kuvuga izina ry'umuntu ngo bagabo barindwi icyarimwe. Uruko. Baryamanye n'abarindwi iki bagabo barindwi icyarimwe. Ku munsi nge narabahirikaga kabisa. Akabivuga ariko ubuzima bwarahindutse ngo wameze neza. Umuvugizi wa Ribu yavuze ko ibyo tarimo byo kuza kwirata ku buhe. Ngabe nabo. Kuko nyine hari abantu benshi abantu bundi bareberera ku bandi. Ndusho umuntu ashobora kubishobora kubyumva akahita avuga toke najye ninjyamana nawe mu gihe cyanjye nkiri muto nazakura nkabireka it's okay kandi nta nubwo ari ibintu byiza byo kwigisha. Yeah, well, in fact abantu benshi baba bari nko muri izo nzira bashobora no guhita bumva babaye comfortable akavuga uyu nguyu ameze gutya yakubitaga barindwi nge mwirwa munesha umutwe nyirwa. Muri karitsiye iwacu mu Ruhango mama batanga bane bane bo mu gataka. Ariko bro Ruhango ifite amateka bro. Shano wanda kuba waravutse mu Ruhango kabisa. Kandi noneho ikintu kirenze cyo mu Ruhango ntabwo ujye utubwira wowe wayo wongeye kuri Ruhango amateka. Yego. Urabona akenshi abahanzi ntabwo bakunda kugaragara bari kuvuga mu ruhame. Nka Riderman ni gacuza umuntu yatanze interview. Nubwo ashobora kuba arashyemo igihe nko muri uno mwaka ashobora kuba atanze interview ebyiri gusa. Iyo yatanze amaze kuririmba muri kuririmba mu gutwara igikombe kwa Apple ndetse n'iriya n'ubundi yakoze. Urumva ni interview nkeya zishoboka. Ariko muri izo nkeya akoze turi kuzibonamo amafuti. Bruce Melody yakoraga interview buri munsi nyinshi zishoboka. Tukora tuvuga ngo avuga amafuti. Ibi si ikibazo cy'uko abahanzi baba batazi kuvuga ahubwo tubona amafuti ari uko bavuze. Eh wapi babu wenda reka abanze agisubize umuhanzi. Oya icyo ni ikibazo ndi kwibaza. Reka tujye ku muhanzi agisubize ako nayo ndaza gushyira comment yanjye nyuma. I think you go gukora interview nyinshi. Niba uri gukora interview nyinshi uvuga amafuti bazagira babimenyere babone yuko nta n'amafuti abirimo. Ariko niba ukora nkeya nzima ukagera hano ukavuga amafuti birapika pe ntacyabihindura nyine. So I think you go n'ishusho umuntu n'ishusho umuhanzi aba yashatse kwerekana. Kuko na buriya tuvuge for example if it's Bruce Melody hari n'abantu babimukundira ukuntu nyine aba yirekuye you know kubera ko yarabibamenyereje. Ariko nuvuga nyine Riderman noneho nk'umuhanzi w'umuhip hop ni abantu baba bari loki cyane abagomba nyine like you know gushyiramo imiyaga. Cyane ko urumva nko nunze mu rya Rogan ako munsi ufite amagambo menshi wabonye cyangwa naha boro mpagaze mane ndigukuramo ntabwo abantu bayinywe rero niyo makuru dafite abantu bayinywe ntibavuga ntibavuga bro uri kumva noneho kwanza we ikintu yakoze ni kiri dangerous kubera yuko yari umwe mu bantu bagerageza gusavinga isura ya hip hop. Hari ukundi kuntu abantu bayifataga ariko wajya gutanga ingero ukavuga ibyo ni iby'umuntu ku giti cye mani ukabwira uti reba nka Riderman hari ikintu na kimwe cyanduye wari wamusangamo. Na Bulldog ni gacyo uzabimwumva. Noneho ahise abereka ko
nawe ibyo bintu abana n'abantu babikora mbere yuko abikora agendera muri izo nzira yaranabigerageje kwanza nge ubu ngubu hano ndi mu kiganiro nta nubwo nanabyemera ko ayiretse ko numva bayita no test niko nange nahoze mvuka ayita no test kandi nawe yabivuze no test bisoneko so ariko kuyindi side byo twavuga ko atagomba kubivuga ku indi side byo kuvuga ngo abanzi nibaze kuvuga ngo bareka ama interview ngo niba bakoramo amafuti niki niki at the end of the day is comment turi gukora zose ni twebwe niga yarafite purpose sibyo afite ushobora gusanga nk'ikintu byamukijije cyangwa byamugejejeho ari ikintu kinini cyane number 2 hari abari kubibona nabi natwe hari abandi bari kubibona neza number 3 ayo mu wako ibyo twita makosa umuntu arimo gukora muri interviews ze nibindi nibindi hari gihewe bimugeza kuri goals ze cyane akaba ariyo mpamvu dukwiye kujajinga ariko tunibuka kurwa ruhande rwacu nundi muntu afite uruhande rwe so uvuze ngo uraceceka hari parti imwe waba urimo uratakaza mu gihe wenda utarabona indi yisimbura kuko interview nabwo ni uburyo bwa promotion niba warabonye indi yisimbura fine ariko niba utarayibona ubwo ngubwo nk'umu artist rero kudakora promo cyangwa kutaganiriza abantu ku bintu byawe nabyo byaba ari ikibazo ariko ngira ngo navuze ngo baceceke ahubwo navuze ko buriya nujya kureba nk'umuhanzi nk'umunsi wa mbere wakoze itangazamakuru akanya ukagiranya no kuri kubikora ubu ngubu ubona ko ari amakosa wakora icyo gihe umwe utagikora ahubwo abahanzi bo birinda kuvuga cyane none akugake bavuze bikaba ari byo bituma wenda bishobora gutuma bakora ayo mafuti bagakwiye kuba barakoze mu minsi yashize iyo baza kuvuga nge n'icyo kintu nandi kuvuga ntabwo navuze ngo baceceke ahubwo navuze ko bacecetse ubu bakaba bashobora kuvuga yewe urashaka kuvuga bavuge cyane bimenyereze be kujya bavuga gake ngo bakora amafuti kuko reka mubwire none se umuhanzi ubu ngubu wenda umuziki wa kera sibyo barakoraga nubundi radika guhamagara mukavuga kera ni ryara ariko kera mutangira akazi mwe twe tutaraza kera we yadusobanurire kera ko kuri ngiyewe ko naguze igenge natangira akazi kera murikije murikije umuziki wacu wo mu Rwanda kera ni 2007 kuri ngi umuziki wo mu Rwanda 2004 nibwo umuziki wongeye kuba ari none se ubwo kera ko you have to be realistic niba 2007 ari kera ubwo ngubwo wenda umuziki wo mu Rwanda nyine ku muziki wo mu Rwanda ari byo mvuga ubwo ngubwo impara twahita ngo iki oya ni kera cyane narase uri kuzi oya ukwitiranye ibihe ukwitiranye ibihe none se igihe cya rujindiri na se batunze icyo twakite no no ni muri antique abantu nge babo bakoreye promotion ubataye nta kibazo ni fresh ubwo ngo reka tubifate gutyo buri wese abijajinge mu buryo bwe gusa icyo tugomba kumenya nuko nyine ikiza nuko hari urugero rwiza rw'uwabiretse n'undi udukurikiye ubinywa birashoboka ko yabireka ko na Riderman yara testinze kandi arabireka kandi urumva ko harimo n'indi point uvuze nziza bishobora no kwinkarejinga umuntu kubireka akavuga okay niba hari umuntu wabiretse kandi yarabiretse nda he's doing great ari performing neza that's it ni fresh ubwo buri wese araza kubyumva muri Angry hanyuma rero Rogan uhisushyira hanze ndirimbo n'uno uravuga nyuma y'umufano kubwa ibyo bintu n'uno reka nzagufite collab n'uno kumwe na Ken Kesha n'uno nkumerere nabi iriya vibe yaje gute mu studio bon iriya vibe njewe sister wanjye yarafite ubukwe muri December ndavuga ke na kintu namwa kirenze nago nagenda ngo sister wanjye muyi biceri ngo yumve ngo ni ibintu byadanda cyangwa se ngo biramusatisfyinze bishobora kubikora ariko nashakaga nyine gukora ikintu kizahaguma nyine azajya urayibuka ndavuga leka nkora indirimbo nzamuririmbira nyine azajya yumva avuga yumve yuko ariwe nayikoreye niki mbangiye kumu producer wanjye Nizera Kina Beat njyayo ndi kumwe na Keshat Keshat ni umushuti wanjye ni umuvandimwe wanjye you know na family baramuzi everybody tuba dukoze indirimbo nyine ndayikora mpita mubwiye ko se man indirimbo washizemo verse tukazakorera ishaka boro ka fresh ya tuba tuyikoze nyine gutyo tu kuyita ntiwamvamo ninde wabikoze ni njyewe wabikoze mpamvu nayise ntiwamvamo nyine it's like ni ijambo ry'urukundo niba umuntu umufite nyine ndi kumubwira ati ntiwamvamo ndimo pe no kumvamo ntibishoboka umutima narawufashe mu mitagihe n'inzagihe okay nibyo kutakuvamo azaguhora mu mutima muri njyewe kabisa ahubwo yageze ngo ni bya bindi
byo kuva mu muntu kavuga ibyo yakubwiye yavuye mu mani eh nuko ngo wowe ni wowe ibanga ngo mwisemye umuntu ndiriwe akore sister ko nubwo agiye ashatse umugabo ariko atazakora umutima oya nje nayikoze mu buryo bw'uko ndagukunda cyane niyo byagenda gutekwa umugabo uri kubimubwira nabakoreye love song wataye mo bof mbere cyane n'umuntu atagisaba yari garagaje ni saba yabyakiriye gute bof none uri kwiririmba ari wabimubwiye cyangwa aramutunguye muri wedding no yara narabatunguye nago bari bayizi imbere ari yarizwi nabandi bo muri famiye to eh ba yara bashinuye byatari barayumvishe muri honeymoon yose ubwo yabakoze iki yarabemeje That's very good. Brenda, now we're little grandfather, why can't we sister when I do book? I didn't see that coming. By the way, ahubwo ngandikira nabandi banze. Yeah. Kandi sawa cyane. Nyina mu natime biri kugenda, ariko turahereza umwanya gato Logan aganiriza abwira icyo abwira abafana be, hanyuma kandi dufate time turebe ntiwamvamo ni ndirimbo ya Logan Jones. Ariko akomoje ku buvandimwe bwe na Keshat. Big shout out to the Shot Society. We tunyibutsa man nkibona bya biboro ribo yavuze. I was expecting ko the next name bakivuga Rogan. Bari bitubavuga ngo Keshat kwera ko nzi muri amashumi. Ahubwo ubwo ngiye kubateranya ujunyuza mukamwibeta. Oya bonsi bya yuko. Ari amakuru ari false. Which means yuko. I'm going to go to the house. Tukwa cyangwa yicwa ahubwo ikibazo cyo rwayitumye ubwo ikibazo kigiye kuri muza yose urabona kera sinzi namwe arabibonye the video yari kubisoma ubwo byanditse nyine ni we wakoze ikosa nawe yakora ikosa ryo kuri ubwo we akazi ke kari ugusoma uburyo amakuru avugwa arata ku bahanzi cyangwa se ibyamamare ubona ari uburyo bwiza kuhita umuhanzi cyangwa umucelebrity ahita akomentinga aho kanya Ya kuko urabona natwe tuba dufite image yacu tuba dufite abantu batwinspira badukunda dufite ama family dufite natwe ubwacu nyine you know career zacu rero nago umuntu yagusiga icyasha ngo uceceke nawe nago nabigukora ngo uceceke so if ikintu kitari cyo urabivuga yuko kitari cyo ese twebwe nk'ungi itangaza makuru kiyo dukoze n'inkuru wenda itariyo wenda wafasha makuru atariyo ariko sanze siyo bagute bashobora kugutegeka kushobora kuza ugabeshyuza iyo nkuru kuri page wenda wari wabivuze ibyo bintu kaba ariho nabikosora niki ubona ari bikwiye gukora iki mu gihe yagize ikintu ivuga kumunikangiza that's so serious bro ikangiza izina ry'uwo serious sibyo ariko ntigaruke nyuma kubeshyuza iyo makuru nk'ubu wowe uri kuvuga ngo ribu yarakubeshye kandi ribu yo nta kintu yabivuze ubivuze mu muturage wizera ribu nta kintu waza umubwira ah utizera ribu se wakwizera iki bon nyine simbizi sinzi ikintu nabirenza ibyo ngibyo ariko niba babivuze kuvuga ngo bahongere baze bakoresha iriya nama n'abari abanyamakuru bose bari byo kuvuga ngo ntago ari byo ni amahitamo yabo bashobora no kubikora bashobora no kutabikora kandi bashakaga kubikora si uburenganzira se bwo bavuze like kuko natwe iyo nk'itangazamakuru tubikoze uwo twavuze cyangwa inkuru twavuze nibo baturega cyangwa bakatwegera njyewe on my side ku giti cyanjye
ina ikinyo na mutima na kintu nchinja ibintu ndabireka bikagenda uko bimeze na mpamvu yo kuza kukubwira ngo ugende uvuge ko atari byo wapiri reality ihora ari reality ariko tuzakomeza dustanding gutya kubera ko wenda turi kuvuga kano kanya kuri Logan John na Kevin na Kevin ariko hari ibintu bibaho kenshi iyo police cyangwa ari bisanze ahantu nk'abantu igihumbi bateraniye harimo umustar umwe bahita bihutira kuvuga uwo mustar kuruta kandi wenda ubunyuma bwasanga sibyo ya akazi ka abone ku publishing kandi kugira ngo publishing ubugomba kuba ufite element nziza nyine y'ikintu kipika so nago uri buje kuvuga abandi bantu kandi hari umustari abantu bareberera ndavuga uwo muntu nawe kugira ngo iyo nkuru yawe ibashe kugaragara ya ngo nyine turacyafanye n'abana b'imisoro ya man akundi ni fresh ya man ariko bari abajama nago muziranye atolo shahabe namba kabisa abe na gato That was crazy. Abantu bajya kwa umukobwa mwiza nkuriya. Hari effect mwari mwabona byatangiye kubageraho iriya story baba hari cyangwa that time hari effect byabagizeho. Wapi effect bigira nyine ni kuri ba bantu bawe nakubwiye. Like your family barahangayika but nta yindi kuko ukuri nuko ntago twa tubizi. So ikintu utazi nago kijya kikugeraho buri. Wapi. So girango twanafata time tukareba indirimbo n'umundi ya Logan Jo girango twanamwanya kagira kintu avuga n'umundi muri interview hanyuma tukareba indirimbo ye ntiwamvamo ba ikintu njye nababwira nuko cyakubanza kubashimira muri family buri gihe mutuma mbasha kugeza ibintu byanjye ku banyarwanda and I love my fans abantu bose bari watching aba supporting Logan Jo I love you so much kandi gahundi hari no gukomeza kubaha ibintu bya danje right now chakum streaming ani wamvamo iri kuma platforms yose mugende kuri YouTube mu sharing abantu banyu n'indirimbo y'urukundo ya fresh waba ufite ukunda waba ufite uburyo ki we wayumvishije mu kayikunda feel free share it n'indirimbo ya dance that's what's up yitwa ntiwamvamo ni Logan Jo ndetse ari kumwe na Ken Kesha twe turacyahari amakuru aracyari ndetse n'abatumirwa n'uje kuri screen yawe don't choose live